Tuguhaye ikaze. Uyu munsi tugiye kureba ku izina Christella cyangwa se Christella. Tugiye kureba ubusobanuro bw'izina Christella, turebe ibiranga abitwa ba Christella, ndetse turebe ibyo bakunda, turebe n'ibyo banga. Ese ba Christella barangwa n'iki? Ba Christella, ese Christella wabwirwa n'iki ibintu akunda ndetse n'ibyo yanga, imico yabo, imyifatire, inshingano ndetse n'ibindi muri rusange? Wowe icyo usabwa ni ukora subscribe kugira ngo muvire imuzi n'imuzingo. Nimba uzi uwitwa Christella, uyu munsi ugiye kumenya uko uzajya umutwara, uko wamwirinda ndetse n'uko wamufata n'imico ye. Reka dutangire. Nimba wakora subscribe, nimba utarayikora, gerageza ukozeho agatoki. Twagiye rero. Izina Christella rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa, rikaba rifitanye isano n'izina rya gikristu bita Christ cyangwa se Christ cyangwa se Kristi. Ubusobanuro, uwa Kristo, bisobanura uwa Kristo. Christella ubundi bisobanura uwa Kristo cyangwa uwitangiye Kristo cyangwa se uhuye n'ururimi rwa Kristo n'urumuri rwa Kristo. Rikomoka ku izina ryo mu Kilatini Christianus cyangwa se Christunus cyangwa se icyo bita umukristo mu Kinyarwanda. Ryaje mu ndimi z'amahanga nka Christina, Christina, hanyuma rikavamo Christella nk'incamake cyangwa inyito iryoshye cyane ikoreshwa ku bakobwa. Ni akazina abakobwa bakunda cyane, ndetse no muri iki gihe kari hit. Ababyeyi bakunda kwita abana ba Christella. Reka turebe impamvu ababyeyi bahitamo kwita abana babo ba Christella. Ibiranga abantu bitwa ba Christella: abitwa ba Christella bakunze kugaragaza ibi bikurikira: ubuhanga n'ubushishozi. Icya kabiri, bakunda kugaragaza ubwitonzi n'ituze. Icya gatatu, urukundo n'ineza. Icya kane, bagira imico myiza. Reka tugende tureba noneho ingingo ku yindi. Reka duhere ku buhanga n'ubushishozi bwa ba Christella. Christella cyangwa se Christina aba ari umunyabwenge wita ku bintu mu buryo butuje kandi burambuye. Ba Christella cyangwa ba Christine bakunda kwiga, gusoma no gutekereza cyane. Akunze kuba kandi umuntu w'ingirakamaro ku bandi. Ese ba Christella baba bitonda? Reka turebe ubwitonzi bwabo n'ituze. Ba Christella cyangwa se ba Christine ni abantu batuje, ntabwo bakunda kurangara, bakunda gutekereza neza mbere yo kugira icyo avuga cyangwa se akora. Aba ari umunyamabanga kandi ntiyasama cyane. Ku rukundo, reka turebe ku rukundo rwa ba Christella cyangwa se ba Christina n'ineza yabo. Ba Christella cyangwa se ba Christine bakunda abantu, bakunda kwitanga, bitangira inshuti ndetse n'umuryango. Ni abantu bagira impuhwe cyane, bakunda amahoro ndetse n'ubwumvikane. Ku bijyanye n'imico rero, ba Christella cyangwa se ba Christina bakunda gushimwa cyane kubera ubupfura bagira, ubupfura ndetse n'isuku. Ni umuntu wita ku buranga bwabo ndetse no ku myitwarire. Ba Christella benshi bitwa ba Christella baba bubaha Imana, ni inyangamugayo kandi bafite umutima ukeye. Ibyo ba Christella rero bakunda, reka tubikwereke. Bakunda amahoro n'umutekano, bakunda isuku n'uburanga, bakunda kugira ubwitange, amahoro ahamye, bakunda umuziki ndetse n'ubuhanzi. Nimba uzi abitwa ba Christella, ba Christine, uzagenda ubwe niba bakunda umuziki ndetse n'ubuhanzi. Reka turebe noneho amahoro ndetse n'umutekano, impamvu babikunda. Ntibakunda impagarara cyangwa amagambo menshi. Ku isuku rero n'uburanga, bita ku isura yabo no ku buryo bambaramo. Ubwitange, bakunda gufasha abandi, cyane cyane inshuti n'umuryango. Reka turebe ku mubano uhamye, bakunda abantu bizerwa kandi bumvikana neza. Ku muziki rero, benshi bakunda ibintu by'ubugeni, umuziki cyangwa se gushushanya. Reka turebe noneho ba Christella ibintu banga cyangwa se ba Christine. Banga ubwambuzi cyangwa se uburiganya, ntibihanganira abakina ku mico myiza yabo. Banga igitugu ndetse n'agasuzuguro, banga abantu birarira, batubaha abandi. Banga kuvogera, banga umuntu wavogera ubuzima bwabo. Bakunda umutekano n'ituze, bishimira abantu bababwira byinshi, ntibishimira abantu bababwira byinshi ku ngufu. Ntabwo bakunda isesagura ry'ibihe cyangwa se isesagura ry'umutungo. Bakunda gukoresha ibintu neza no kubaho mu buryo bunoze. Ntabwo bakunda gutukwa cyangwa se gusebwa cyangwa se kuba babaserereza, kubera ko ari abantu bitonze, ntibihanganira amagambo akarishye cyangwa se ayuzuye urwango. Mu ncamake, izina Christine cyangwa se Christine bivuze Christine bivuze uwa Kristo cyangwa se uwitangiye Kristo. Inkomoko yawo twavuga yuko ikomoka mu izina ry'Igifaransa rifitanye isano na Christina, ubwo ni Christine tuvuga. Twavuze ko ibibaranga kandi bagira ubutwari, ubwitonzi, urukundo, isuku ndetse n'ubwenge. Twavuye ku byo bakunda, bakunda amahoro, ubusabane buhamye, umuziki ndetse n'umutuzo. Twavuze kandi ku byo banga, banga ubugome, amagambo mabi, igitugu ndetse n'uburyarya. Turagushimiye wowe dukomeje kubana umunsi ku munsi. Muri comment ushobora kutwandikira ukatubwira izina wifuza ko twakwandikira, ko twakubwiraho ubusobanuro bwabyo, inzozi waba wararose cyangwa se wumva mugenzi wawe yarose ariko ntumenye icyo bisobanuye. Byinshi by'ubwenge watubaza, twiteguye kugusubiza. Wowe wandika muri comment uti tuzatubwire kuri iki, ku cyegeranyo iki n'iki, ku muhanzi uyu n'uyu, documentaire runaka, turi tayari kuba twabigukorera. Niba tukiri kumwe kandi kugeza kuri uyu munota, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. My name is Turatsinze wawe, reka tugaruke.